karemera mu iperereza hagati aho ushombe yaheze mu buriri byamugendekeye bite n'urunana nkubigena guhamagare wari uri mu bikikante uzi ko ushobora kunkerereza akazi mumbabare sinabyumvise mu maganza nta kindi ngo uhamagare ni ukukwibutsa ko ugomba kumesa iriya myenda yuzuye ibase urumva ndabizi rwose narayirunze kandi imaze kuba myinshi ariko ikikante uyu munsi urayimesa ikindi wibuke ko ugomba gutera ipasi imyenda y'umwana ntuzongere kunyambikira umwana imyenda idateye sinshaka kandi no kuzongera gutanga asanga ganza arizwa n'uko ashonje ujye uteka kare kandi wibuke ko mu ifunguro rya ganza atagomba kuburamo ibikomoka ku matungo erega nuko mbivuga nimunyumve muri uru rugo rwose haba akazi kenshi mama ganza sinkubwiye ko ufite akazi gake ariko uko kaba kenshi kose ugomba kugakora neza ndabyumva rwose ariko ni ukuri ndagerageza bikanga mumbabariye ahubwo mwashaka akanya mukagira ibyo mumfasha ngo iki ndabizi ko nyine namwe nta mwanya mugira ariko rwose mwangabanyiriza mbese nko gutera ipasi imyenda y'umwana mukajya muyinera nyine byamfasha ariko uzi ko nta soni ugira kante hanyuma se nimara gukora akazi kawe nawe uzamfasha kanjye nyine nsubiza se nyine ureke kurya indimi uzajya umfasha gutegura amasomo nigisha umfashe gukosora exercice z'abanyeshuri umfashe kwigisha n'akandi kazi kose nshinzwe nawe urabizi ko nabishobora nuko rero kora akazi kawe neza kandi izo nzitwazo zo kuvuga ngo akazi ni kenshi uzireke uranyumva kanengwa kore njye rwose sinzi uko nzabigenza ibi rwose biri hafi kundenga baba mana yanjye we yakasani ubaye iki mama ganza ubaye iki ngwino hano kane bigenze bite mbega umwakumpuye nawe muri iki gitondo niko kante ibindi biki koko uratinyuka ukabika po y'umwana yuzuye umwanda amabyo akagenda akabureramo akazana ibi yewe we mbabara n'ukuri nyijyane ndahita nyoza aka kanya sina uzanyicishiriza abana umwanda we ukigera ntitwakubwiye ko umwanda ari isoko y'indwara zitandukanye mwarabimbwiye urashaka kuntera abana indwara ziterwa n'umwanda rero oya ni ukuri sinakwifuriza abana ndera kurwara ni uko nyine akazi kambana kenshi cyane hakaba ibyo ntashobora gukora ariko ubundi ni ukuri mbonye isomo ngiye kwisubiraho ni ukuri uzindutse umbabaza kante urambabaje pe mbabara ni ukuri ngiye kwikosora ibi ni ukuri ntabwo bizongera mu maganza ndakwinginze mbabara ntundakarire nako ntunyirukane akazi ni ukuri ndagakeneye kandi ndagakunda cyane mbabarira mva mbese shono niho abana baragiye ngaho umbwira urumva uri buhame mu buriri bikagenda bite none se uragira ngo mbyuke ngiye koko usubire mu kagari usubire ku kagari si kuhakurikiye ko nabakuriye bakamemba iby'ubujiji bwanjye kuko ubwo birabareba wikiza ubwo nyamara ntawe iyi mu mwema hari wabyuka ukagenda ukabatakambira ukareba ko hari ikindi bagufasha ni ukuri byuka ngo werekeze ubushomo tukize n'ingiro bakambwira ko badashobora kunyarikira indi koko kukanywa imbaraga zose nakoresheje zirahinduka imfabusa rwose inzozi zanjye zo kugura moto zirangirira aho ngaho byose rwose ari ukubera wowe ariko n'ibyago byabayeho nta n'umwe wifuje ko icika bushoma ibyago ariko byatewe n'ubuhubutsi bwawe iyo ubwo se witonda ubundi ntuyishikuze sinari kuyiguha ukareba koko nyine rwose ndemera ko nayishikanuje ntabishaka ntikuyihita icika ariko nawe byakubaho ni ukuri sirya ko sari cyonyine ufite kanka hari iyindi se niriye rwose ibi byose ndatekereza ko inkomoko yabyo ari amagambo wagiye ukwiza nyarurembo yose amagambo nyine ugenda wasamye ubwira abantu bose bahuye nabo ngo tugiye kugura moto ushyigitambambuga koko kitazi umukunzi n'umwanzi si ubwo ubundi wabwirwa n'iki ko atari watugiriyeyo ngo bitazakunda rwose witekereza ngo ugere kure byuka witegure tujye ku kagari wabona bumvise ikibazo cyawe ubu koko ndahinguka amaso y'abantu bamerereje sheki ngasinya rwose ngasiga nyisinye ubuze ndagenda mbabwira ngo kikuko ko wagize ibyago bigacika ubundi bo kuki bataguhaye amafaranga bakaguha ibipapuro mva mbese
nagize ibyago igacika ubwo rero ushaka kwikuraho ikosa urebe abandi urigirikaho ndayemera rwose bushoma yemera se ba watse ya ndasenga imana ngo kumve bakwishyure ubundi tugure muto maze tujye tuyigendaho nitugera hano tuhasange umukumbi ihene maze urugo rwacu ruhindura inyito rwinjizwe mu ngo zikize z'inyarurembo ariko muranyumvira kankwanze none se umuntu uzajya yumva ko dufite umukumbi w'ihene tukaba tunatunze moto ntazajya avuga ngo kwa bushombe mu bakire cyore bikugendekeye bitese kuzindukiye hano Cedric ahubwo ngize amahirwe ndahagusanga Jackie sinzi uko nari kubigenza iyo nsanga wagiye ku kazi n'ubundi ariko habuze gato ngo tubisikane kuko nari ngengarurwa n'uko nibagiwe telefone yanjye bitese kuje hano wowe ntuje ku ishuri nje kugusaba kwirirwa hano Jackie wirirwa hano hakora iki Cedric nirebera televiziyo kuki sutize umunsi nta masomo mfite kandi kwirirwa iwacu nizwe hama rwose televiziyo ushaka agenda uyirebe kwahwira uhazi se nifuje kwirirwa nirebera udufilimi twiza hanyuma waza tukirira life nk'uko bisanzwe ariko rero Cedric nawe umaze gutwarwa ahubwo rero nizere kuri buze kare ndagerageza urasanga nakwiteguye rero ariko rero Cedric nubwo nkwemereye gusigara iwanjye ugomba kwitonda humura rwose ndareba filime gusa nta bintu byaba bindi ndi bukwaganye si ibyo nkubwira yewe nkwiyame ntuze gusohoka hano mu nzu iwanjye ngo utembere hanze wongere ugaruka mu nzu utaza kugira uko ubona hano urabyumva ndakumva rwose nta magambo y'inyarurembo nshaka urabyumva neza Cedric ibyo ukenera gukora byose ubikorere mu nzu nushaka gusohoka ubanze ushishoze yes boss none se Jackie uri utahe kare twiye life umuragira nkuri kimwabana ganza nkubwirizwa n'iki koko eh ego menye yantinye ganza tuceka busura abona karemera atari umuntu nawe ubu yakugera reka nihekire biryana eh kumbona bitakoroye kandi yampaye dore noneho wa mwana yigiriye muri yabasengenda bamesaga kandi yowe ganza vama vuba none hanganira ukubita uburagira ngo yimeneho n'urwari nkorora ihanye banyitukire Hamba, uko yongeye akarira se kandi urabigenza ewe erega n'inzara irimo ubu ngubu n'ibirashya nkumbagaburire ganza ngahakira uhekenya kino kijumba ubundi urindire ibiryo bishya kumuhaye ikijumba se ukuye hasi kitanaronze kante nagiye kinyeraho ngo kareme nifite akazi kenshi rwose sinabivamo ye baba we aragihekenye rwose n'ukuri n'intoki zuzuye icuwe akuye mu myenda ikijumba nacyo ariko mumbwiza ukuri urebye akazi mfite angahe urumva ko ibyo nabivamo kumukarabya intoki kuronga ibijumba ewe umva ndatetse metse umwana ndimo kumesa ngomba koza ibintu kugira ngo bamabuja ntibazabone ibyo bariraho umva ngemva nagiye kenyeraho ngaho yewe uranafitwe byo umva ese niki kikugenza ko wasanze ndi muri rwaserera sinkubaze karimo nicyo nashakaga kukwibariza kirebana n'iki kane karame umbwiza ukuri unuri nayigeze aza kukureba hano yego gose yaraje ejo none se kajya mbwira ko ari inshuti yawe koko nibyo yego kumana nibyo rwose unuri n'inshuti yanjye ese naka kazi nkora niwe akandangiye mbese umva turakundana pe ambwira ibintu bye byose nanjye nkamubwira ibyanjye ko numva se ntacyo guhisha habe pe wabuze niba hari undi muntu w'inshuti afite we undi muntu w'inshuti umuntu w'umugabo bakundana cyangwa bigeze gukundana akaba w'inshuti ubu nawe nzi karime rwose tuganira byinshi ariko rwose ubu nawe yigeze ambwira none se hari uwo ukeka koko karime ko numva ntagishoboye gukomeza kwihangana kanwa urashaka gusubira mu bwiherero se kandi numva bigiye kugaruka rwose kandi uko nsohotse abantu baranyitegereza rwose numva niba kureba se barakurya urasubireyoatari wowe none se ko twaje utarwaye impiswi ukabigufatiye hano uragira ngo bigende bite ndagira ngo dutahe sinkomeze kujya mu bwiherero bw'abandi buri kanya rwose dutahe kandi batubwiye ngo dutegereze bisho wabaye ute koko numva n'umuntu atangiye kunyekera kuva saa tatu bikaba bibaye saa munani rero
koko kurumva niba arabayima niba babayimaye koko yewe ubundi ko batatubwiye ko bitari bukunde bakatubwira ngo dutegereze uburiya wabona bamujeho bagatinya kubimbwira kamanzi wewe mana we kandi uko mbitekereje munda rwose ararushaho kundya so ihangane rwose bakubwiye ko ikibazo cyawe bari bugikemure bakure bisikama genda tashye rwose ndatashye ndumva nanjye no gutengurwa rwose munda ngo ndatashye wogume hano nibangenera babikubwire urebe utira telefone mpamagare ngaruke ariko ndambiye guca mu bantu rwose buri kanya njya mu bwiherero oya reka ngende busho karame ko mpamagara busho mbese mukitaba muri babiri ni umugabo wanjye nge nitwa Kampanzi busho karame uraba wihanganye rero twakwandikira indi sheke ariko basinyaho ntibabonekeye rimwe umwe yasinye turacyategereje undi yo nta kibazo rwose nta kibazo ndamutegereza murakoze rwose yo murakoze wihanganye gutegereza umwanya munini undi musinyatere haraho yari yagiye mu nama ariko turavuganya tubwiye ko ari mu nzira zo namara gusinyaho turita tuyiguha yewe ndihangana rwose ko atari amakosa yanyu se ndihangana pe yo imana ishimwe rwose Mana ya Kankwanzi we ushimwe uhabwa icyubahiro ese busho ubundi ko wumva hari uwasinye wajyuka babwira bakayiguhereza tukigendera uwo bundi bakazamumenyesha ko twayitwaye ntibishoboka Kankwa uwo wundi atayisinyeho kuri banki nibama amafaranga yanjye eh kubera iki kuko n'ubwumvikane baba baragiranye nayo kugira ngo amafaranga asohokere bagomba gusinya abantu babiri cyangwa batatu bitewe n'uko bumvikanye mbese Uzi ko mundahise yakira kawa. Ejya ngukondira. Warwose ngiye kwicara ntuze ntegereze sheke yangi. Yebawe. Sindi bwongere gushaka rwose kujya mu bwiherero buri kanya kuko. None se ngo ntoshe rwose harakize pe. Yesho. Karimo. Niba yikuha. Urongera kumane igipapuro cyangwa turahita tuyakura. Eh? Regiyo ninda gato nari gusanga ugiye. Haburaga gato ngo nguhamagare nkubwire ko ngiye gusiga urufunguzo hariya munsi y'ibuye ubundi ngataha ndaguhombye nyine sha Cedri nanjye ndabombye ko niwe ngutegereje nkwiteguye agakomye kose nkagira ngo uraje sha mu masaha ya nyuma ya saa sita twagize abarwayi benshi kandi baje barembye ku buryo rwose kuza kare bitari kunkundira nta kundi ubw'amahirwe y'uyu munsi araducitse twembi Ariko se ubundi ngo ntiwareba ukundi ubigenza ukongera ukirarira hano Cedri Unyibukije rya joro ndara hano Jacky we ni umunezero ntazibagirwa ariko se urumva nabitinyuka kandi mama kindakariye nyamara washaka ikindi mu bityo ukigumira hano tukiraranira pe yewe nanjye simbyanze erega nuko bitashoboka ni wowe utabishaka sha umva Jacky nuko nkubwira ko niriwe nkwikanga none ngo sinshaka kurara Nese umuntu nasanze uhagaze muri sarukanga gusubira mu cyumba ikimbwira ko kinkeneye n'iki koko Ninge bikubwira ko sinatinyuka kongera kurara mu gasozi mama yanyica Nuko uritekereza ikindi kinyuma cyiza ukimubeye Ntushaka n'umuhamagare ukimwandikire Umuntu w'umutipe nk'ayo koko buri kinyuma ubeshya koko Gishakishe yewe umubeshye Ubundi iri joro ribi ryanjye nawe Iki cyifuzo cya Jacky se Cedric aracyubahiriza. Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa uhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10 dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho ubutaha Oh, no.